nizere ko mukomeje kuryoherwa n'amakuru atandukanye tugenda tubagezaho, amakuru ari kuvugwa mu byamamare, amakuru ari gutrending, amakuru ari kubica bigacicikana, amakuru ya entertainment, amakuru ya showbiz. Ndagushimira wakoze subscribe. Niba utarakora subscribe ukaba urimo urareba ino video, ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo ukomeze kuryoherwa n'amakuru atandukanye tugenda tubagezaho, amakuru ari gutrending, amakuru ari kubica bigacicikana, amakuru ari kuvugwa mu byamamare, amakuru ari kuvugwa hirya no hino ku isi. Kora subscribe ubundi uhore uri updated. Umuhanzikazi Clarisse KARASIRA yamaze gusezerana imbere y'amategeko n'umukunzi we Ifashabayo Sylvain usanzwe ari umujyanama we. Clarisse KARASIRA na Ifashabayo Sylvain basezeraniye mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kane tariki 18 z'ukwa kabiri 2021. Ifashabayo Sylvain yabwiye abanyamakuru ko ari iby'igiciro kinini kuba yafashe ku ibendera ry'u Rwanda, akemeza ko agiye kubana n'umutoni we. Yavuze ko yiyumvaga nk'umusore w'umunyamugisha wakunze kandi ukunzwe ibihe n'ibihe. Ati, nzamura akaboko ndahirira imbere y'amategeko y'u Rwanda kubana n'umukunzi wanjye. Nari nuzuye ibyishimo n'amarangamutima menshi, kuko nawe byibaze kubaho ugakura ukagera ku rwego nawe urahirira gushinga umuryango. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, ni ibintu bikomeye, ni ibintu by'igiciro kinini cyane. Akomeza ati, ubwo rero akaboko kari kazamuye numvaga ko narinejejwe cyane, nuko ndi umwe mu basore b'abanyamahirwe kandi bishimye kuri iyi si ya rurema. Yavuze ko abantu bake bitabiriye umuhango wabo wo gusezerana imbere y'amategeko bari babanje kwipimisha COVID-19, ndetse ko umuhango wakomereje ku Intare Conference Arena ahafatiwe amafoto ndetse no kuri Central Hotel Kabuga. Ifashabayo Sylvain yavuze ko indi mihango y'ubukwe bazayikora bashingiye ku mabwiriza yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19 kibasiye isi muri iki gihe. Ku itariki 8 z'ukwa kabiri 2021 nibwo Ifashabayo, umugabo umungubu wa Clarisse, yafashe icyemezo cyo kwambika impeta y'urukundo Clarisse KARASIRA. Ni umunsi avuga ko udasanzwe mu buzima bwe, kuko bombi bemeranyijeho kubana nk'umugabo n'umugore mu muhango w'ubukwe bazakora mu mezi nk'atatu ari imbere. Uyu musore avuga ko we na Clarisse bahuje inzozi ngari, kwitangira akazi, bahuriye ku mishinga itandukanye, bahuje indangagaciro hafi 95%, baba mu buzima bumwe n'ibindi byinshi byatumye avuga ko ari abakundana bajyanye. Clarisse KARASIRA aherutse kubwira abanyamakuru ko kuva ku munsi wa mbere ahura na Ifashabayo ubushuti bwabo bwagutse buvamo urukundo, imitima irishimirana. Muri Nyakanga 2019 nibwo Ifashabayo yabwiye Clarisse ko amukunda. Uyu muhanzikazi nawe amwemerera atazuyaje. Clarisse ati, wari umugoroba mwiza numva ndashaka kugarukaho, ariko byari byiza cyane. Ni umuntu w'imfura cyane, ni King Dejo rwose wa mbere ahubwo, kuko hazaza n'ibindi bikomangoma bye. Kuri njyewe ndamwubaha cyane nk'umwami kuri njyewe, kubera ko asobanuye byinshi mu buzima bwanjye. Uyu mukobwa avuga ko ubwo Ifashabayo yamwambikaga impeta, muri we yumvaga ijwi rimubwira ngo ubu ugiye kuba madamu. Ati, narishimye cyane. Yashimye Imana ku kuba yarabashije gutera iyi ntambwe mu buzima bwe. Clarisse avuga ko Ifashabayo ubwo yaramuhobereye yamubwiye amagambo meza atasangiza buri wese. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say